Dawe mama ndagarutse, nari narahabye naraheze ishyanga, nari narapfuye none ndazutse, natwawe n'iby'isi ntibyansiga, none ubu ndahumeka insigane. Narabwiwe nanga kumva, nishinze iby'isi mbyita ibyiza, nabyitwayemo uko nshaka, nariye kandi naranyoye, nibagije ko ndi gukurikirana ibyansize. Ese ko iminsi ari imitindi, ikaba ibyara itanahatse, ko itambwiye ko izansiga mu kaga, ubu ndagenda bikanga, ndikanga ko bigiye kwanga, nkasigara nangara. Nari mwiza none ubu ndamwaye, abankundaga ubu baransize, nsigaye mu ishyamba ryarimbutse, habuze n'umuyaga wo kunyanura, ndacungana n'uko bwacya, ntazi uko bikunda. Ubu ndiho uko Imana ibishaka na kuko umwanzi abishaka, ndaribwa ahantu hose ndi umuhwere, ndarya imiti nkurya imboga, icyizere ni hafi ya ntacyo, ese ubu mbaye uwande? Nshimye ko nzira ibyo nzi, uyu muziranenge arazira iki? Uvukiye mu bukwe asabye ari masa, akaba asigaye asabiriza, ese ubu azasa nanjye? Oya ntibikabe ntawe ukwiye gusa nanjye, kuko nari neza nkaba nsigaye nk'igisambo, aho nyuze bampa urw'amenyo, nk'udurema kankaragiye nkikanga ndota, narakara ngasanga ari ukuri. Ubu nibwo nkangutse ariko nari nsinziye, ariko reka mpagarare mu mayira abiri, mbwira abari n'abasore bagenzi banjye bamenye gupima, maze nibapima bahere ku gihe, kugira ngo igihe nikigaruka. Si iminsi gusa izi gusigira ubusa, ugasigara ugaragurwa n'amage, ukabura epfo ukabura na ruguru, ukabura isi ukabura n'ijuru, ugasigara mwijima uzira gucya. Gusa niba wari ugiye gucikwa, ngaho ca akagozi wicare, wicire urubanza nta shiti, maze uwo muco wakuranye utagucika, maze ugume ucanire ibyo bibondo. Ngaho reka mbasezere ndagiye, aho gumye mvuniye isi nimundeke ntawe ndenganya, muzansezerere mama, muzansezerere data, muzambwire barumuna banjye muti isano yanyu y'amaraso ntirenze agasozi kayisabye, mubambwire muti umukobwa wanyu ndizize.